Let me tell you the truth. Imana igiye kubabwira. God has long alarm. Imana irabazi. He know what you think. Uko waba uri kose. He know you on the past before to beget. Aho byaba biri hose, Imana nyuma yabyo yabigarura. I comes in word of God today Imana yamuzanye to converse with this word. kugira ngo twigire hamwe. Let we read in page chapter Tugiye kwiga muri page chapter. Help me ngo mwereke to check me the page of ngo reba the check reba check page. Shaka. Give me. Muhereze. Give me. Read. Soma. Read. Aho ngaho. 2 2 2 3. Aha, imirongo 3. Yeah. God is right. Eh? God is right. Imana ni nyakuri. God is right. Imana ni urumuri, ni nyakuri. Yeah. Yeah. God is the light. Root. Yeah. Now the message that we have heard from No. It's not there. Give me. Ngo muhereze, ngo ntabwo ari aho. I think we will continue to pray because your pastor ngo reka pasiteri adusengere. Told me we will pray in categories. Ngo adusengere muri kategori ze. I think today we are stopped here. Ngo uyu munsi kwigisha kwe guhagarikiye We hano. will continue next Ngo tuzakomeza ikindi gihe tomorrow mu gitondo. And fourth Wednesday. Aha no mu kundi kwezi. Ni mu kundi kwezi. Sibyo. Sibyo. Ngo nibyo. I know Kinyarwanda. Ntabwo ari Kinyarwanda. Sibyo. Yeah. Umukozi w'Imana barakoze cyane. Agasulule. Ngo munywa umusururu. Majipa. Ngo arabuze ngo Ibule. ngo nimutanga imisururu. Kabule. Yeah. Thank you very much. Ngo murakoze cyane. Amen. Murakoze. Mwabyumvise rero abakozi b'Imana, reka tubone tubahe amashyi, dukomera Imana amashyi. Kano kanya bamaze kutugezaho ijambo ry'Imana. Ni ijambo ryiza cyane, kutubutsa ko Imana ari umucyo, Imana ari urukundo, kuko ijambo ry'Imana ubundi iteka rihora risubiramo, ariko ntabwo ariko dushyira mu matwi yacu. Iyaba ijambo ry'Imana umuntu buri munsi yafataga ijambo rimwe, abantu twakabaye dukizwa. Ariko abava imahanga, i Burayi, hirya hehe, muri za Australia hehe, aba bose baza batuzana ijambo ry'Imana. Ariko uyu munsi tubisiga aho twicaye. Cyo tuyacyura iki jambo ry'Imana kiba gigishijwe uwo munsi. Tumutunge ibiganza, amavuta, imbaraga, umugisha, amavuta. God bless you. God bless you. God bless you. Yes. Wait. Yes, God bless you. Okay. Imana ibahe. Uko birira mwumvise ko yavuze ko yatangiye kwiga Kinyarwanda mu materaniro yacu y'ubutaha cyangwa se amasengesho y'ubutaha, ubwo azakoresha azamaze kugenda akimenya neza, no mu munsi avuga ngo manura jipo, akasululu iki, ubwo bikose aba yamaze kumenya ururimi, kuko no masengesho y'ubutaha tuzaba turi kumwe. Yatwemereye ko tuzagira nawe ibihe byiza byibuze inshuro cyangwa se nka 3 muri kuno kwezi. Prudence. Prudence arabigisha nyine ngo mwirinde ibintu bijyanye na prudence abantu bazigira. Prudence ubwo nta kibazo. Bo nta kibazo. Umwana arigisha abantu ibintu byose bijyanye n'imyororokere kugira ngo mubimenye. Aragira ngo abereke ko ibyo byose abizi. Avuga ngo prudence imyororokere byose abiziho. Nubwo akora ijambo ry'Imana kuko bigiye ku muryango. Yari abigisha prudence ababwira ngo mujye mwirinda aho prudence zigite zibaganisha. Uruseke. Uruseke abati nyine mujye mugira ubwenge. Uwiteka itari kandi wabwa icyubahiro Mwami. Abakozi b'Imana, abakozi bawe Mwami, bahereze umugisha, maze kuduha ibyawe ibyera, turabyakira mu izina rya Yesu. Kandi ubahereze imbaraga n'amavuta yo gukomeza, kandi Mwami n'abaryumvise ugire kubasendereza imitima yabo, nawe uzi icyo bakeneye. Kandi Mwami waze kwifuza kwabo, kandi tuzongera kugaruka undi munsi turashima izina ryawe. Tusangiza Kristo Mwami wacu, amen. Ngaho rero ubwo ni umukomando. Oya, ni umwuka wera, ni kwa meza umwuka wera uriya abagaragaza imbaraga afite. Murabona ko ni umusaza. Okay, amateraniro y'umunsi, amateraniro y'umunsi yararangiye. Amateraniro y'umunsi yararangiye, ariko tuba tugira ngo iyo twaje imbere y'Imana kugira ngo turize imbere y'Imana. Yego pastor, nanjye najya gusaba ijambo sigarana na korari yacu, mwakurikira umukozi w'Imana mwene wanyu, hanyuma namukama mumwakira. Murakoze murakoze. Sasa rero ikintu navugaga mwa bakirisitu mwe, nagira ngo murabona ko twabonye naryo ndaricishaho. Murabizi ko dusanzwe dufite Bibiliya. Izi rero naziboneye umukiriya. Izo mbano zacu uraziduhereza. Z'abazungu batura abatura cyane. Reba nganje Bibiliya narimbi tukarwana mu by'Imana bahiyanje uje kuzigurira nawe ntukikunda icara hamwe wazo, kuko nari maze iminsi numva bavuga ko bazituzaniye, nabonye umukiriya wazo. Amafaranga yacu agomba kuzakora ya ndirimbo nshya yanjye muyimbe. Oya, nanje yanjye muyimbe, ntagurisha impano none ndimo tuzayakorera tuyamuntu ugurisha impano bose ntabirimo. Ndababwiye ngo nzazigurisha, sijya perezida wa kora, tugarure impano, oya namugarura tuzanira impano. Impano zivuye mu Burusiya mu izina rya Yesu. Imana igukene mu izina rya Yesu. Baratuzanira impano zivuye aho babaye arazituha. Oya oya, mu nkweto zanjye ziri he? Nyamasi ujye kwibyo kuziteka utambajije, uzisura ziteka gute, uzisinshaka zimeze gute. Zima waramukiye mu biki? Gutegura ngo guteke. Ukugira ute? Guteka. Ugiye guteka iki? Zanyama. Izihe? Wazanye. Dore mbese. Nyamasi ugiye kwibyo kuziteka utambajije, uzisura ziteka gute, uzisinshaka zimeze gute. Si ukuzitogosa. Atanki. Ni ibiro bibiri ni ikiro. Kuko bazambwira. Ni ikiro, nta amafaranga y'ikiro. Tonde. Gusa iki kiro baguhaye iminyama ingahe? Ntukagira Imana. Nasi ikiro kirarenze ibikoko. Koko iki? Reba nawe urakabya. Nese urukuzigaba ibiki? Erega ndi kuzoza ngo tuziteke. Teka nge mpage. Izubitse mu nzu zose zisohora uzitekere hano. Nta zindi zirimo ni izi. Izi ngizi pe. Uzisibi ikintu gihari. Kuzenda undakaje. Nanazifata nkaja kuziroha mu nkingo. Canka nkazisuka mu migezi. Murakaje neza. Ngo iki? Murakaje neza. Nikucyo nasiki ni ikiro. Ni ikiro. Ubikiro ntabwo cyakuzura mw'iyi safuriya. Mw'intuzi. Ya? Ikiro cyakuzura safuriya? Ngo bikirana. Ngira ahantu wahahiye. Wahahiye he? Kwa Taliban. Kwa Taliban. Data we. Uramuna igihe mwabwiriwe kuri muntu arimanganyaga umunzani muzabimenye gihe. Umunzani wurizo ariko mbabari murebe. Reba. Uretse. Ikiro. Zana indi safuriya mu nzu. Gira vuba vuba. Zana hano. Hassan. Munabaga yabahaye amafaranga ajye kugira ngo mumuhaye ibyo yabatumye kandi ibyo ashaka. Muri kugenda ukajya kwibwira bweza ukazana ibintu biterekeranye ukazana ibintu utatumwe kandi baga amafaranga wakuganguje kwasi kugazana waje ukagazana. Ya? Mwajye murareka koko kuremereza umuntu mugaha umuntu amahoro. Ibyo umuntu yabatumye buriya ntabwo umuntu abaga yagutumye ikintu ariko atagishaka. Iyo bavuye gukura ibijumba byanyu hano mu rugo wari wabona ibijumba byanyu ndabyivangavangamo. Simubiteka kuko mushaka mukabirya uko mushaka agasopo kukaboga kanje. None kugutekera muri gutwara mu rugo nakoze nabi koko. Twari biba mu menyo. Mana yacu. Ariko uzandemereza uzageza gihe ki? Ya? Izi nyanya uzanye ingahe? Uzanye ingahe? Siza 500. Ariko bikira Mariya. Inyanya za 500 ntabwo akagatete kaba kuzuye. Inyanya zarabuze rega. Reka mubaza mugore. Wenda wazavuze uti wanyu mufite ibibazo ushaka kubohereza amafaranga gose. Ariko si bihe bibazo genda ubaze. Uzi ikintu kigiye kuhaba? Ngiye kuja ndigira ku magazine ntuzanyite umunyangeso. Umenye ko n'ibintu byahenze ariko. Byahenze si byahenze he? Byahenze. Byahenze. Kubyo byahenze inyanya za 500 ntizisendera ahantu. Ni 500. Ikiro cy'inyama nticyuzura isafuriya. Takora mana. Nta kibazo. Mana kuko nzakora. Bana siki. Ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. Ariko bagenda ariko bikira Mariya we dore umugore we ningetura uri siha uri nkengesi uri urutsi cya yewe abashaka ni mushake abashaka ni mushake munabwo dore amafaranga ngaka none rero genda ushakamo uriya kugutima akaboga ntabwo nanze kuvuga nti wigeze ubona nkorera mwiza mpungure zanyu n'amateke babonye ndabikoramo. Ubu nazizanye sinzirira mu nzira naziriye ari mbisi se none nyine ziriye ko ndi kubona zitashitse izindi wazishize ngo iki ni ikiro none waguze ibiro ikiro se ni icumi wenda se nibura bitanu ko bitavuga ndebera inyama ubu rya birobo ry'irobo ryaba ringana gutyo ye ntacyo bitwaye nta kibazo rwose yewe komera byakuruka we Makuru mugabo amakuru kose ariko giregwa rero twumvikana ukabona ikintu cyitwa agasuzuguro. Ihangane komera umuntu ntakagura imyenda yiherebaga yewe ntabwo nakurebaga wa mugabo. Uraho madam makuru mwayibagiye hera uje gusura mushiki wawe mwayibagiye barababa inki babazi kare se mwanteze amaraso geregwa uretse gatoya nuko rero yapfuye intebe zanje atari intebe zo gupfa kugabaguzwa niko kamara wa mugabo umeze neza amakuru nta makuru ntayo icyo twaramukanyijera umugore wanjye yarwaye umugore wanjye yarwaye niba we yarwaye sha cungaho rero ntabwo ishyigikiye neza yewe ariko wakugirwa kamara mukomeye yewe ndaho ndaho rwose meze neza subiza muri subiza muno ndavuze ngo subiza umu. Naho ubundi rwose. Ndamutse re. Eko ese. Ako ni akamoso. Ahora n'icyo umugore yankubize intuza. Inyundo ku ijanja ry'intoki. Eka turebe. Yewe. Cungahoro kandi hano nkunze kugira umuti we. Nibisaba we. Yewe sinzi. Aba. Yes. Kubaza inyama uyikuye. Iyi nyama ikuye he? Icyo mwana. Subiza hasi segera kugira wowe. Subiza makumbabarira. Navyo ngo subiza hano inyama. Shiramo tugende umukiriya yabonetse ikibazo bagiye kucishura. Uhagaze hano wowe babuze ngo usinye. Tugende kumwishyura amafaranga yanjye ku komisiyoneri. Sha uzapfa wihambe sha. Tunyure hano. Uzapfa wihambe wanyana y'imbwa. Sha gere kwa reka. Sha numbona. Reka nkubwire. Mu bantu umenyera n'abantu ukinisha. Uramenyagera kwa rutazibesha ngo umubazemo. Sibyo? Na rimwe nubwo wazana nabi wanyu bose ntabwo mwebwe mwandenza amafi. Izo ntebe uzinjije mu nzu uzinjiza abari izawe. Uri kuzinjiza mu nzu hari intebe hano wahagose. Niki wigeze unzanira nkururu sibyo kubura igitana mu nguti rindagira bangutse. Yavuze ngo bangutse utari ku myabyo hano hano. Se waretse nkabikora ko umugore mu rugo ari uteka korwe mu mabinga karindagira mwabikora bikore nimba hari amafaranga watanze go kuhaha kora se mwayikora ibyo urakora wagakorwa mu ngoni z'amaso. Jye ndimo gutuma ikintu rero uragenda ukikore nk'uko nakigutegetse uri kugenda ukunusura uri kunifanfura ubusi wanifuyemo mama agazagura ibaze wanifuyemo si agazagura shito wanisuye agazakumarira iki ariko mba nagiye nari gushaka nawe nukurushya nukurura wongeraga neza subagize umuntu ugusanga hano kuki kigorera wampa amahoro wa mugore wampa amahoro ntugere zirambabura yigirize hino zana n'agabavuta iki tena iyo mbabura zanira mbabura amavuta nangwa imbabura nyine baza wikiza hano imbabura Ngira kugira ngo byo bivuze iki none nagwa amaso nshiremo amashasha ntabwo wakora ikintu ufite iba utirambuye ujya kuzana umupira uri muri mwiza zana amavuta bitare vuba vuba bigutiya bibi warubona ari ukugenda mu nzira wavuga uti dore umugore muzima we dore umunyabwenge mu mutwe ni igipambara uri igishogoshogo wowe ubundi nakubonye ibi byose ni kubyikorera n'umugabo nsanga ntavuga ngo umugabo w'umunyangeso mu gihe utari kubikora nk'umugore kabiri kanga ubona umugore ari kwitekera wigeze ubibona hehe sereka ntege wowe iki ntege tekwa ibyo bibona nkababishobora bakaga bashingutse abaga bagasanga uruteko amavuta ariko muraganywa usuzuguye bavuga ngo uringanzwa bavuga ngo narakuroze bavuga ngo iki aka mavuta muraganywaga aka kanya gashize gake sakarobori waguze mana yanje uru rugo mu izina ry'Imana uru rugo umenze hari rwubakiye hejuru y'abazimu ni gute aka kadomo katamara imyaka 3 hano imyaka 3 cyokoza abagenzi banje sha abazansanga mana bazambwira ndi gucyana na papa John amaboko gute ntukancire imigani hano ntabwo umpatse terwanaza hano nari mbayeho sibyo zanabaze niza amakuru bw'uwo waje gusimbura hano umugore wanjye nyakwigendera mfite umugore mwiza wanyubahaga nubwo yari afite amabuno gatangana tendaga ameze nk'igitagangurirwa ariko yari umugore muzima kamubwire reka nziteke niba ushaka no kuzijya wenyine uzijya wenyine ariko ntacyo teka byaho bigeze ngananiwe ngateka teka ku izina ry'Imana teka u Rwanda rwari ruri kuboroga kakanya si rurabyushye wabona rudahubanutse ku buriri si butwe amata yagiye naho kimbandure nyiragiteke yego Bikira Mariya arega bigorogonza heza iwawa nibabe bamufunze ubundi aramfungura asaze kurya imfura ngo babe bayifunze wakuki baba bamufunze namariye iki ariko uzikura umutindi koko hari icupa rye nzise. Iyo nyana Ngo y'inka. Bamufunge. Umva se, izi nyanya ngaha ndaha shyiramo amavuta ubu uzikaranga uko buretse 1 2. Nuzi ugiye kubara inyama. Nta muntu wabaze inyama yewe. Tata ngutumye nibesha. Ntabwo uratumye. Hari amavuta se wari usutsemo? 1 Tonda ariko, tonda. 2 3 nje gutira umunzani kwa bucengenera 3 4 5 6 7. Nazirangije teka ibyo urateka anda andikira hano. Ja ku buhanga bw'igikoni bw'iziko. Nk'ubu butunguru ujye ukazana igitunguru kizima gifatika urukuzana ubu bwakatsi ajya ngo kugira ngo ugavurera. Ngo iki? Byaburiye hehe? Byaburiye ni ukugira ngo ugavure. Abantu bakosha nureba nawe nibatagusenyera urugo ngaho ndisi yarigiye kandi nzigende. Agenda uboshwe uraja hesi nyabuso uraja mwitongo. Ego ko wazahambaye mwarabonanye mukuze kuki mwumvaga ko umuntu yawe abagira iyo baza baragera uzagenda upasi hano nisohoka winjire do undi mwahurira hara mu muryango aje hari hajya nazibaza hajya mbaza ningahe shira muri kuba mbarire umbwire. Yesu nabari inyama. Si indisho wazanye niyihe? Wazanye ihe ndisho? Ubugari. Indege ntabwo nagutumye mu muceri. Ubu hano kuzina nakwice nanakurangiza. Ntumbwira ngo wazanye mu bugari. Komera mudugu. Uretse makuru ababarira. Ni ubuhoro. Dore polisi iparitse hano. Dore agatebe mudugu. Polisi y'ibiki? Narinjye no kuzana nayo ndababwira nti kubera ko ari umuturage n'ubundi ibyo yakoze yabikoze wenda ari nk'impanuka. Yagize nte? Ntabwo tuvuga ko utabizi. Cukira hano amazi ntabizi. Ntabwo wakubise icupa ntuza yarangiza akaba n'izi sawa ukaba wanga kumuvuza. Ariko rero kamubwiza ukuri. Umva nyine. Cura muntu niwe wanyenjejeho. Namusanze mu kabari. Namubwira isi mu mwanya wanje kunyuzaho ndi kwa Murura Majerera hirya mu gishanga mu Kinyogo. Nkavuga nuko biri kose wabuje hano kwa Gataraka ku kabare. None nkabangiza amahirwe nkagusanga wambabara ko kukansoma. Kuzira arandeba arankambana ijana avuga ngo ntabwo nagusomye ngo yagira ati. None arangije abarankorogoshe. Anyibutsa ukuntu data yari umurozi. Anyibutsa n'ukuntu mama yishe abantu bari ari kubaroga. Ibyo bintu birankorogoshora. Uvuze ngo wamukubise icupa ngo kubera ko ngo atagusomye. Nahise mu mwanya uri mpanga isiranga. Ameze nabi ndakubwiye ngo ari muri serumu ya kangahe. None warangiza ukaza umutetsi nyamuku undi arimo kuborera mu bitaro. Ndetse hano mu gahanga wakubita ivide umuntu agapfa. Niba atapfa ariko waba mukomeye. Yari mukubise ryari? Kimwe nuko ashobora. Hari sangara. Hari sangara. Reba cyane. Ejo kwiro tumushakisha turamubura. Yiri waryamye arambeshya ngo ya ntabwo nasanze wa muhungu wawe ntuzakeve namubaza ngo urihe akambwira. Iyi namukoco rya Primus nini kagahanga kajya gashwanyuka ivine ribubuyongera. Ariko nawe wari unyiyenjejeho yanga kunsomya. Mbanira mubwire kubera ko komanda ari hariya kandi ari kuri telefone ngo kuvuga ko nta kuntu mwadusabira imbabazi mukamusabira imbabazi wenda turamuvuza. Uretse nkawe ibyo by'imbabazi ni ugomba kubyisabira sibyo? Ariko ubu tuvuga tugende uze kumugemurira. None si mwa babarira cyangwa nawe bazana amapingu cyane. None bohereza ku gakoni ko tugenda. Inyama zanje. Inyama zawe. Inyama zawe se n'uwo wakomeje gufata inkoni. Mbasi nazibaza muri mabuso nzibona zuzuye. Mudugu akantu gato. Basi wamubabariye. Umva rwarabizi. Nasi mfite umwana uri konka rero. Nasi ubu ndamusiga ari konka. Ni wowe umwose. Ni nyine. Nuko rero nimba ari umwose baramukusanya. Ariko muranshira muri gereza. Ariko umuntu ategeka ibyo bampa kujya banzana aka kaboga batampaye. Ubwo se undi ko arimo kunywa serumu ntabwo ari umuntu. Aso. Umva ariko umva. Oh, bija twagiye nzanira akavange aho nirire ndumva. Wamuzanira iki? Akavange aho ngaho. Evangelist hano ni padiri. Ushaka iki? Navuze imvange. Wavuze? Imvange. Angahe? Si 800 se? Buriya rero 800 800 ukurikije namwe aho ibiciro biri kwerekeza, nta kintu nanjye nyikuramo, nta kintu nkironkamo. Nese ko ariyo tumenyereye? Genda. Ngiye kukwarura inote y'1000, nabwo nuko ari wowe, sibyo? Bizane. Ubundi abandi ndi kubarurira ku cyata icyayi. Ntacyo, bizane, bizane. Mwameza ariko. Iki? Mwameza ni 500. Ujye kurya iwawe. Kandi uyuzuze neza, ndayaguha ari uko nawe wayisokeye. Noneho yikase intoki. Apo hari na fanta, uzanire na fanta ya coca. Umwe kakandi k'umutuku. We, stop! Izo fanta muziretse. Fanta hano rero ni icabiri. Ikibazo ni amafaranga. Yabaye hoteli ahangaha. Ahantu nzikuraga nanjye reka ndatereza hasi mubona. Ese biratureba? Zizane turakwishyura. Ngushaho n'ibishimbo. Shyiraho. Mushuti wanjye nabwiye ko ndamugurira ipura ko atazi. Ugiye gukora iki? Ndagukindura, ndakubyagiza. Dore turamuhungu wawe ikoti ry'abagore. Mereza meranje aho ngaho. Riri. Kandi wongeye gucyambukira aha ngaha. Nibyanjye nta wazanye kariya. Magafanta. Genda ndashaka meranje. Ndaguhamagara. Maze uriya mugore ngo ushaka Meranje. Ariko Kagabo namubwiye ko mugurira ibyo kurya ari hehe? Meranje. Meranje ni imvange. Iyi mbwara Amaye agafanta. mwingingira ibyo kurya. Ndacuruza muzihore. Jana uriya mugabo fanta. Mujyane vuba vuba. Uriya mugabo ushinga. Bizi yarakize byararangiye. Yarakize atagiye. Nawe usuhuza abarya di. Ni karibu, ni karibu. Cyangwa nicare hano. Oya, ngwino wicare iruhande rwanjye. Shyiraho n'ako gafanta. Jya kwicara n'abatindi hepfo hariya sha. Kwicara kure ya bose. Kwicara n'abatindi. Oya, gusa kwicara kuri karuvati. Ibyo ni ibyangahe bose? Ngo iki? Ibyo ni ibyangahe? Muzungu ibintu ntibyabuze. Hereza uriya mugore. Ushaka kamushehe inyama. Se fanta nakwatse ntayihari. Ndaje. Uriya mukobwa. Ni urureba nk'ikirogoryo. Twe turashaka ubugari. Komera mwana. Komera, komera. Nyiransibura ntabwo yagarutse ku ishansiye yanyu. Reka, reka, reka. Uriya mugore rero Ntabwo ari- yaranarya ibiryo hano ndamubura. Ndamubura ni mpamvu y'Imana. Ndashaka umuceri n'agafiriti. Arakugenda. Je nyarura ku 2000. Gokopwa n'umutindi. Ushireho umuceri wonyine. Ese kawunga. Ibyo wari ubyaruriye nde? Ibyo wari ubyaruriye nde? Haje uriya mukobwa arabinywa. Ukabigana uza hano kwa. Mwakifunzo byayo. Ushaka iki wowe ntiwabonye ibiryo? Njye babimpaye. Nabibonye. Si uvuye hino hirya. Ave kunyara. Kunyara. Rero gasopo. Kuza kurira hano ntabwo ari kuza kunyuzuriza umusarani mbabwira. Ntabwo ari ukwiye. Muje muraza murye, muje kuzuza umusarani z'iwanyu. Cyangwa nago nje nishyura. Sha umutindi wakize sha. Ubu wakize byarangiye. Niko Ndakwica wa mugore we. Umukiriya arahari. Kabika uza hano gutahura abakiriya. Siba, cyo genda rero cyo muhereza. Bacika si bace bazahacika, baje barusha kurya iwabo. Geregwa. Yego rata. Ujya mutaraduha ibyo kunywa. Njye mpa agafanta kasikuro. Nawe muduha icyo kwinywera. Hanyuma mukajya. Si twe twakugira inama yo gushinga resitora. Hajya unywaga iki mwa? Saka ngaka. Nako ngako. Nanjye mpa sitro. Sana sitro. Agafunguzo madamu simbona gafite se. Hereza resitora. Manze twumvikanye. Ninde utari wabona ibiryo? Shaka imvange iriho n'agasosi. Imvange? Iriho n'agasosi ya 800. Agasosi? Bija. Watetse iki hari iki? Bo. Umuceri, isosi, ibishyimbo, meranje, oranje, fanta, primus, ibintu byose. Nta kawunga. Umwana w'ishyamba nta kawunga. Kawunga? Uranyishyurira. Nucara egera hano. Uranyishyurira. Nakubuze. Noneho njewe nshiraho kawunga, nshireho inyama, nshireho intogi. N'umwungure. Kandi uriya mukobwa. Gira vuba vuba. Meranje cyane. Uranyicaza aha ngaho babonye ibiryo. Urayishyura. Njye nagutegereje. Cyane uriya mugore usa n'igicu. Uriya. Nawe unyarurira kwa kundi nakubwiye. Angahe? 2000. Ibiryo ni ibyangahe? Ariko ushireho kawunga nyinshi n'inyama nyinshi. Ibi biryo ni ibyumbi Mbwa hari umuceri. Ah, mwana w'ishyamba shaho umwana w'ishyamba. Ngo shiraho umuceri utagira ibishimbo. Mumuzanire ibindi. Wavuze 200 ari ibyo. Kandi yari Garuka hano. 200 koko. 200. Ndakubwira ngo uriya mugore usa n'umukororombya. Uriya usa n'igikandagikabwenge. Ajya mu ngarure. Kawunga n'inyama ibishimbo tubishimira hariho n'ibitoki byaba ari ariko mwamuzi ko umuntu amafaranga aba yayatoraguye cyangwa mwamuzi yuko umuntu aba yagiye mu muhanda mufate ibiryo byanyu mubisubirane. Ibi biryo ni iby'1200. None se amafaranga twebwe ntabwo tuba twiriwe hariya twirukanka tuyashaka. Mufate mu mpera ibiryo byuzuye cyangwa musubirane. Ngo ni ukwanga ibiryo. Washaka iki? Ibyo ni ibiryo byangahe munzaniye? Ushaka iki? Shaka ibiryo by'icyabiri. None biriya ni byangahe? Ibyo mafaranga nangahe? Ako mwabanga ibi biryo kuko ibi biryo ni bikeya ku 1200. Kuko ibi biryo ni bikeya ku cyabiri. Toka genda, jya kujya kwa Kajyande. Genda ukuncira imigani utabwira bwira. Genda. Nawe bimuhese. Ntabwo nta mukiriya ubundi nshinginga. Ushaka azaje kuri azaze hano udashaka yigira n'ahandi. Wajya mu mushinga zawe cucu wajya mu ushaka ibya bibiri 2000. Kanda umwana w'ishyamba noneho sasa hataraho kawungarira n'amata birarema. Mumfashije bibiri tushiraho ibishimbo. Ntabwo ushora 1000 ushaka kuvanamo 20,000. Abazakuroga. Wiki umusimbo yabikubujije. Wa mugore witegura kumupaka. Nibagiwe yose yabibira. Ndamwa. Washize ibishimbo. Uranza n'abakiriya mwa. Ibishimbo nutabishaka kubihigika biveho. Ngira ngo sinzanagaruka. Bija ndakora kurangahe? Ende. Wewe. Ngiye ntabwo nasamira ubusa ngewe. Ndanije muri byo twongere. Ewe data we mana koko. Ibyo biryo biri ubihawe nande? Ubiri ubihawe nande koko? Uzi ikintu njya kugukora njya kukwica kwizera kw'Imana. Ngeregwa arasaze. Ngeregwa reka ariko ubundi ikibazo ni iki? Kwizera kw'Imana iki kigoryi narakibwiye. Teruye isafuriya. Ndakwica ndagukinga cyangwa uzi ko wancika bigaswira babantu si bagiye bajya si batishyuye. Ega business we shamana ingo zirimo amakimbirane hagendaga byinshi koko. Ubundi naha dore abandi batangiye kugusekera nturebe uriya mugabo se dore ubu bararangije. Ariko nicyo gihe nje rero nta rutege nifitiye narananiwe rwose. Ubwo uhinze kuhinga iminsi ibiri se ukaba urasoje kubera amafaranga. Iminsi ibiri se? Bo ubwo rero cungahitamo ari iki nakweretse na kiriya cyo hirya hitamo iki? Hano ntabwo ndi kukireba neza. Zamuka dore ariko rero iki gitoki ko ntabwo biri kunzamo neza. Kuri nagiteganyije kuzagihemba umukobwa wanje ariko nta kibazo. Reba ni mujuba original ko nacyo ntikirera neza kwera se ago cyamara mu wakweza igitoki kwa uko nyine njewe naho abantu banzi ngo ni umukungu wakweza igitoki kari hafi no gusha. Gusa ikibazo ntabwo bira bitoki bikomeye cyane ngiye mbikunda. Ariko ngiye ndumva ndahitamo iki kiriya weya iki nicyo cyiza. Mbwira ahubwo amafaranga yayo. Iki se? Manzi ucitegereze neza rero nawe ubwo urebe urambwira. Dore nagize ngo nteyemo n'utugori. Bavuna muheto baraje barahagaguza nsanga ni igikenyeri sha. Aha se barabikwibye. Ibaye abajura dusigaye dufite muri uno mudugudu. Nareka sha hari inzara hanze aha. Inzara se nawe kugeraho. Ngaho mbwira. Ngaho ndajyana iki? Urampa 8000. 8000. Ni 8 rwose. Kugerwa umenya hari kamenya ngo wa mugore we. Ubu se ngiye nayungukamo. Nyine nanjye maze kumenya iki ibiciro by'ibitoki. Mushize ntuzanyansibura niwe waje shaho munyamunyanje yaraniye no hejuru iramanuka iri gucuncumura ikora ku butaka inzara 82 bagishyize ku munzani gura ari nkawe mbese ari nkawe umuntu akayaguca wayatanga ese nayakuramo mva nkubwenda none mangahe ndaguha 2500 ndagashangwa ndagatora mama ciri wa mugore we koko ubu si uje kugura urukwavu uye si kugura cyangwa guhenda ni inyama ngareka ngo nkurembere huruse mwebwe byo 2500 ndashaka iki none se nuko muzakira mwabacuruzi mwe muzakira ni mpama y'Imana ariko bakireke kwa nawe inyungu yo ni iyi 2500 ujyana ugicuruza mu 90000 umva iyo nyungu subwo uzaje mu ijuru byanda gira 6000. Erwa rero kubera ukuntu natukana ubu ngumyanga wanantuka ariko ngiye kugura nk'umuntu urabanyatayemo basi wenda nunguke duke ariko nkigura ubu navanga undi n'ibitutsi jugujugu ndaguha amafaranga 3500. Wa mugore we rero menda tutarashobokana igendere ndakigurisha kanyungu gende ubusa n'ibyo ngibyo ntuzabera nsira ejo twarahageranye aravuga ati rero ndaguha 5900 nubwo ntwakuzuza araho gashaye cyo gikoto cijana aranga nanjye ndaganga njero narankundaga akasuzugura nagataraya nawe mu gitondo yavuze ati azanye ngera amahoro cyokora impamvu nguze nawe numpaye angahe angahe none se ubwo si 4000 se anda yewe oya habavu nta nzara mfite iteye gutyo gerwa ariko nyumva ntabwo ubundi wavuze ibyo rero reka kuzana ibyo nabiguhaye se gerwa nyine muje muraguza abantu ariko mutagamije kuzabacurira neza mwabagiriye ibyo bihuriye se n'iki gitoki none se uragira ngo ntayakura ngavuga uti reka nguhende kubera ko ejo bundi nakugurije amafaranga wenda binyuze mu iyo mvugo nibyo ndabyumva neza kandi nabyo ntibwashoboka ntabwo uzayanyishyura umva rero ushiraho amafaranga 500 ntacyo uze kuziyafata oya wintega iminsi umva rero ongeraho amafaranga 500 ariko nakugize nge ntayo narenza anda fata mwashyiraho amafaranga 200 ariko gerwa nakubwiye ongeraho igikoroto cy'ijana ntayo narenzaho ngashyiraho 50 we ntabwo ndomuhira imbere wo gusuzuma sinakubwiye siko nakundaga ibintu by'agaciro igendere buri gihe cyose urandika igendere yewe sawa sawa igendere ariko ubu nari nguhenzera igendere yewe igendere kuko nyayo igikoto cya 50 cyane ngo arandara umva se umva yewe bo gapfa kugazana ariko rero unyubitseho urusyo ndagashyahurwa iyo ubyanguka Sibomana hariya afite ibitoki biba byarakuze ariko ibyo byo kwa Sibomana hari ziriya kirabiranya uzabaze ntuza amapfuruka ntiyaguzeyo karamasenge agasanga mu nda mo hagati ni ibiti kigiri gusa yewe singura iby'imineke ngura ibyo kurya byo kugurisha muri iki wiyungukire rero ko ntakijyana nonaha uragitema gihe ki ku mugoroba ndaza nohereza umwana aze kukintemera nimugoroba ikindi cyashize kuko nkitemye gutya kiranamba reka mbanze njye gucuruza icyo nari mfite ubwo ibyo birakureba ko ntacyo ngitiranya nacyo si dore ikivovo muramenye mutemera hano hejuru iki kivovo uramenye mutagica nabi ugasanga unkoreye ku mubyari niko se nyobewe gute iyo nzira unyuze urayizi ko bayifunze hariya haraguru nawe ufite igihisha ruguru yo umuntu wafunze amarembo abantu bakajya baca yewe ese kuri ukwiruka ugiye gucuruza reka nza dutambikane ye buriya rero ntabwo ukuntu ibintu byaba bimeze ariko se bitewe wa muhungu umeze. Ubu se uje gusinzirira. Ariko umuntu w'umusore nkawe iyo ubona uje kuryama ku gasima uvuye mu rugo tuvuganye wagira ngo umpayemo ibisinziriza. Esenze. Oya naje nzi ko ngiye gutegereza nega nari nzi kuri bunyure hano. Ubu ariko ubureba bizavamo. Ubu ufite urugo waza ukicara aha ngaho ugataha udatahanye umuhahano. Ubwo se hari imbwa itunga urugo yishinyagura. Ndarutungisha ikize. Ubu amafaranga umbwiye ugiye kumpa koko ari nkawe. Ubundi se ukoze byagutwara iki? Nta mbaraga ufite. Nkora iki se? Ndabona wambaye amasaha are ahenze agera torokweto rurenze uza kwicara aha ngaha. Mbure byose nk'ingati imene. Ubu niho mwabonye agasima. Ngase ngawe winyinjirira basi. Ubu akuka gake mfite urajyana ko nkakoreshe gashiremo. None se tuvuye mu rugo umbwiye ngo iki? Ntumbwiye uti ndanyarutse hari akantu nje kurira kuri botike ndahita ngaruka. Cyahirega nayo mbizi kuri buhansange. Gusa ariko ntabwo nagutenguke si uhansanze se kereka wenda ubusanze nagiye kandi dore ndaha kurano manywa yihanga urebe wifotoye nawe bose uri gusinda none wagira ngire nte nari nshonje nari impaze naje kugarika umwogo wenda naje kugarama ubwo urumva ibyo ngibyo igifu kibisi niba uraritse se ejo uzawurarikaye kandi ngiye gukora ubu uje guhangana n'abasinzi barahabuze ku muntu w'umusore mu myaka ufite cyakoze imbere se tugende niba ubyemera cyangwa njye gushaka igare. Igare si ubwo wikoreye ku mutwe. Ndabizi ubwo ni umuzigo wadanje ubwo ni wandi bagenda kuzana break down. Igare si urarishaka urarifite cyangwa n'ubu ujya kuri turajya kuri kode hasi amafaranga amaye kubizi kari makeya. Imbere tugende cyangwa umbwire nifatira abandi abakeneye amafaranga barahari. None se urabafata ibyo twumvikanye maze byo bitesha agaciro. Imbere tugende si sinshaka guhangana n'abasinzi tugende ariko dukoresha iminota mikeya nakuye ko hari umuntu ngiye kujya kureba mu kanya nawe ufite akandi kazi. Ubu se wamurebaga ngaho wari usutaraye. Erega nari ngutegere nese ubwo nta telefone mfite nawe ntabwo wigeze umpana nimero zawe. Nese ubwo nari kubona na gute? Akora murashoboye. Nese wowe ko waje wansize abanye ngo turaza kuza kuzindukana ariko aha hantu gambwe urahahingira ngahe koko mu by'ukuri ate ndimo no guca hasi hose urumva ni ukuva aha ngaha uko hateye ugatambika ukagera no kuri kariya hariya hasi ho turahapatana ukwayo icyo nashakaga rero ni ugutera imboga aha ngaha kuko ntabwo nzongera kuhatera ibigori. Ntanagira n'ubundi tubanze tuvugane amafaranga kubura nibura ko kambwira njye utameze ahantu urameze mu 12. Kuvanga kugira ari 12 urahahinga iminsi ingana si umunsi umwe si iminsi itatu si iminsi itatu ugura uhingira ngana 4000 bose nta ruhembo ruzabonekamo bose uruhembo uzarumereza nuzi ko isuka igeza kuri 6 twigura ntushaka nimba utashaka isuka yawe umbwire ntuza nguhe iyanjye hari ikibazo yewe urameze yo ngayo reka nkubwire aha ngaha bahahingira 3000 kuva ngaha kugera hariya ni 5 hano na kariya ni 5. Komeza wiraze Nyanza wenda numva bigoyera wenda makasha ashobora kuza ukareba icyo yakorera none se ariko reka nkubwire hajya nguramiriza ngaha ni amafaranga 3000 reka nkubwire bye rwose bitatu ndabyemera utumeza kano gatoki ngenda kihemba akase aka ngaha ngenda kihemba nje gukora ariko twaba tunagurira ngewe urameza bitatu n'agatoki nzagace nge ngihemba bitatu yose mwe bitatu nta kibazo ntabwo kubyemera oya ahubwo reka ngaca umwanana kugira ngo kazakure oya nge ndakunda gutya gira se tugire vuba mute ntagire aya 3000 se nge ntabwo wabitatu amba bitatu nkazagira umva nimba ugashaka urabizi ibitoki ku isoko birahenze birahenze muri misi yana urabuze birahenze ahubwo nasize kilo ni 500 sibyo tuguriranye rero hano harimo ibiro byanga byakunda birimo umunani birimo sibyo ikintu njya kugukora rero kano gatoki kagambereza ariko reka nkwereke kuri mukungu wajya nyine mukungu se wabitoraguye ibi ngibi ntabwo nabyo ahubwo dore ikintu tugiye gukora iki gitoki. Tugiye kucyura amafaranga 4500. None tukimara kubibareba 4500 hano urahahingira bitatu. Hanyuma tuzongera kuri cyo cyatanu. Tugihere hangaha. Niba taranga kanigende ntabwo nahakora ngiye. Nabageze ubwo. Ntabwo ntabwo nakorera. Urashaka abandi reka n'ubundi reka unarahenda barabivuze. Kugira ngo niwe muhinzi wenyine uhari. Sawa ugende bashaka uzabona abandi. Ugiye kundeba se ari imbuwe. Ngo. Ntacyo shaba ishokoro wowe umaze kurenga. Ntasone. Igitoki kingana gutya uka yakosha. Abantu baragwira. Ko tere bakamumpaye niko gatuza kunkoresha gatuna mbere tere we n'umuhungu wawe meze neza kamura mu ngendere kugendere gitemedere n'icyo ngo igirayo iki have ugiye gukora iki abo duteme igitoki iki ese muteme igira reka duhiteme igitoki twigendere iki ese mutiye gute oya utagitemera hasi kikagira umuntu atemera hejuru kikamanuka neza gikobotse nese kumfata wandekuje byose mujya kugitema aho nese wowe itonde wewe ase wase nkiteme mfite akandi kazi ngiye kwi uranyishura ariko se we wa mwana we umva egera igitoki ari uranyishura kata wegera igitoki nkwereke nese ari mu bava muzani itemera igitoki uragitema ndagukata ako se ndagukata ariko muretse nkitemera igitoki nese murajya uteme hagarara ahangaha ngo nuhagarare iruhande rwa nyoko gira vuba hagarara iruhande rwa nyoko ariko vayo hano uranyishura se tubanze twumva igitekerezo cye igitekerezo cyawe ahubwo igitekerezo cyanyu none se wa mugabo iki gitoki ni icyawe ndakubaza iki gitoki ni icyawe kweli nese icyo muje gutema ni iki ni iki ngiki ahubwo se ugikiye umukanana uti ko abantu bo bahangaha benderanye ko ndimo gukorera urutoki rwanjye ibitoki byanjye kugira ngo bigire usuze ko igitoki giciye umwanana kibasha gukomera vuba vuba ase ubundi we amafaranga wampaye mbona n'iyingiga yose ngende ikarita purayi ugiye kwikorera uruntu rungana gutya ariko ubunebwe bw'iyi minsi bwo uranyongera ndakubwiye ngo hagarara uranyishura nawe ndakubwiye ngo hagarara utabushwana na ba nyir'urugo gute se wowe twavuze ko ugiye gutwara igitoki cy'amabere anga cy'amasera atatu none ndeba uruntu rungana gutya njye se ndi imodoka uranyishyura n'igice n'ibiri gute uyu muhoro wese naje nkutwaye se cyihorere se uretse gato uranyishyura yo kuza none reba n'uyu nawe yanze kuva mu nzira ngo nkiteme tugende hakiri kare njye ndashaka kubaza akandi kazi akajumba kamwe urumva ariko kari buntunge mpaka ndavuze ngo se ikize si uko wagira ngo wamugana ibintu ntabwo ari imikino iki gitoki muje gutema ni icyo kwanda nimubanze muvuge muvugishwe nimurangiza mumbwire ko mucecetse aho ngaho mvuge ibiheri ngenda avuze ngo ngiye gutema igitoki cyanjye naguze ntabwo nkutondagiye uyu nguyu ari ntabwo akajumba wakarira agasike abakene impamvu ngo nta nijoro muzabona harya ubundi ko ndeba uyagara ko witakuma njyewe akajumba kamwe wankinditse niri twamaye se bwo kariya wowe kariye wakwikora untungana gutya mbese mwarangije kuvuga mbabazi kuvuza ngo none reba uyu nave mu nzira nkiteme ngende hakiri kare ugatemwe bitse hasani wewe none se wowe watubuze iki gitoki ni icyawe none se wari amafaranga wampaye kuva nteruka ntayo naguhaye nayahaye nyiracyo se ni iki gitoki nakiguze nabigiye bijya niwe nishyuye ndeka rero nitemera igitoki kuko sinkitemye mu kwawe nkubwire ubu tuvugana ndaguhonda kandi uyu muhungu ndaguhonda ko ayo ni amagambo ukoresha none se bari abandi se abantu barababaga nese bari mu biki ariko nyitambika mfite umuhoro ngiye gutema igitoki ubu se ngiye gutema nkasanga ndamutemye yitambitse mu nzu ubwo icyo ni ijambo uri gukoresha ngenda kubwiye utanteza ibibazo ngiye igitoki mbabarira aho kabyara we mbabarira wa muhungu we wandetse ngewe rwose muvandimwe do rwose nawe urambitse hasi ngewe ikibazo nje kwitemera igitoki naguze uwakingurishije ni ike. Wowe sinibaza impamvu nyitambika. Nico bishingiye kuki? Aha ko ari mu kwanjye ntaguze amafaranga yanjye. Aha ni mu ngarigari bampaye iwanjye. Urumva? Ariko abantu b'abasaza nyamenaga baritakuma bakigira ingegero bakigira abajura. Ushatse kuvuga igitoki. Iyi sina ntabwo ari ifite izindi zabya bitoki. Ntabwo ari ifite izindi nyinshi cyane. Urumva? Haso niwe muje ubuse mutasaga mukagitema ugasanga mukanuye ku kagari nabaretse. Akava mu nzira nkitena nkigendera. Ubwo saru yari na uri mu nzira yundi nini. Wowe yanze ko nitwe igitoki no. Mbakubwe uribeshye ndagukubita sinkangwe ngo nuko nganga mbari nacyo cyane none mujye mundebe. Ariko se we muvane mu nzira nyine nitemera igitoki nigendere. Nese bari mu bicu. Iki gitoki ni icyanjye uwo waguze nanyishyura nigendere nanyishyure nigendere mu cyitwarire none se bari mu bicu. Uko naboroheye mukagira ngo nimpuza n'ibintu kuguha ikiraka. Oya nawe ariko nago kuvuza induru no kuvuga nabi bihagije. Genda shaka kubaza ngo iki gitoki niki urusako muri guteza muri quartier byagenze bite gutwaye iki? Yewe rwose ko mwabujije umwana kuryama igitoki isi yose. Umva rero wa mugabo we ngene iki kibazo ngeza amahirwe bisamazara. Nyumva rero wangiza amahirwe bisamazara. Mw'abantu mwe sicyagwangana n'uyu mugabo. Ikintu kinzanya aha uranzi muri quartier sinjya ntwara utuntu tutaruta cyane rwose. Ngewe bigiye bijya yanzanye anyereka igitoki kiri hariya hirya ngo afite ibitoki byo kugurisha hano hari imbere. Ngenda mubwira ngo icyo gitoki ntikeze ati ngwino ndakuzanira ikindi. Ngeze ahakeye kikiriho n'umukanana none sanze uyu kagabo ari we ugikiye umukanana ngo ni iki? None se kwa bijo bijageze hano? Ndabizi se ko ngiye yambwiye ngo kiri mu rubibirwe. Kuki mwe ntabwo nagutumye kunkorera. Wewe buretse nawe. Bangi ngata ariko nikore igitoki. Tuza wowe urabanga ingata urabanga ingata. Wamubwiye uko urabona uyu mugabo ahagaze hano abima igitoki mwavuganye. Nase hari amafaranga bampaye. Mwebwe mukamye ikimasa. Oya ngewe uranzanye ngenje kwikorera igitoki. Nambwira ngo nyereke ndakire. Ngera atari yampagarika usanzwe ingata nikore igitoki. Muvano mugende. Kwa bijo bijo aho bihera. Akira. Niba kugitema byananiye we cyite. Mugende. Ni ureka nkubaza. So ubundi reka nkubaza. Ariko mureke intambara nta mategeko aturengera ariko. Bisama ntuhari. Reka nkubwire nkorohereza. Bijo bijya wamuhaye amafaranga. Ngiye namwishyuye amafaranga 4000 byanjye. Nimba ari 4000 rero. Hagarara hano wowe. Yewe ko murimo gutongana cyane byagenze gute? Bimeze bite? Kaga narinje nje kugushaka. Washaka. Reka mbereke ukuntu bigiye kugenda kaga. Yego urareba. Buretse gato. Tubanza twumve. Tugiye kuvana. Tugende tuzane bijo atwereke ahe hageze he ahawe hageze. Ahubwo se twagiye mwaretse tukamusanga. Nta nubwo nonda. Genda guma pakaje ameshi igitoki cyane. Nyine uwo ndakoze kaga umuntu yazajya atakaza amafaranga. Ariko muzi ko ni umucuruzi mbageneye kunguka. Abashyitsi barimo kugushaka bagushatse. Asorano we butakiye. Ese iyo mikino muri gukina muze tugende ese nibiki byabereye abereye igitoki cyane. Cyangwa tubanze tujye niwe tumurebe. Nibiki byabereye ibintu dukora muze cyane. Ese umuyobozi ntabwo ari neza ntabwo. Nubwo abantu bari kumfatirana iki gitoyi nagiguze na bijo none ngo ariko bijo ni umuyobozi wanjye arahari. Wawe se. Ese hano ko tuzi ko ari mu murima wa Kagabo. Bijo bije wakiguranye nawe kuva mu murima wawe. Hano ni mu murima gwawe twese turabizi. Abamwe murasangira mu karenge. Ariko nawe guhirika abantu. Ase kunkubita. Urankubita kananyishu. Abantu tutahurira mu kabari ngo dusangire tuzajya tutagira ijambo. Wowe tugende turebe bijo. Uramurima ni ugwa Kagabo kira gitoki ni cya Kagabo. Ariko uyu wahurutse aje ntiyagatera. Siwe. Ewe ma. Mama budunyu. Amen. Mbaye. Nje utegura utuntu hano. Mbase. Ntuza yanjiriye. Ako ntuza ntabwo yageze aha ngaha. Nde. Ma ntuza nyiransibura. Ntawe ngeze mba. Kare twahuye. Arambwa ngo imigozi zabo babashumba ngo baziraye. Ngo? Muri Nyakigezi. Imigozi y'ibijumba? Bahurutuye ngo bazirangije. Uko nyine ngiye mu nama sinabikurikirana ngo njeyo. None ubwo biragenda bite? Wagiye se ugafata isuka ukajya kubinyogoza, nubwo byaba ari imishuru, ubwo abantu bahahurutuye bakahahera imigozi, uzi ngo ntibazasubira inyuma baje gukura. Maze ntitubarege ngo baturire ibijumba tujye gukura. Urarega se wafashe nde? Nawe rero ibintu uvugaga kaga ibintu nk'iby'abana. Ndabona ntuza yanje. Reba akayoga kandi naraye nzanye. Uraseta urugo. Ahubwo si iyo ubanza ukanywa amazi ukaba nizo ari ngombwa banywa zikabanza zikagushira. Induranywa amazi. Ariko iwacu twababahaga nta iwacu warozwacu. Dedera yewe ya. Maze ibintu uragaga no kumva ibintu byawe ukagenda kurandaka. Narageze ku kabare. Reba ngo impande y'ihembe munsi y'ikarabiya. Ibumoso bwa gakoco. Narageze ku kabare. Nsangayo Saidi. Ubwo abanguriye icupa. Seruhungu nawe yikubisemo. Ati mzee uracumva ni ndari. Abaguzi abiri. Secho kaba yahageze. Secho wampfundurira. Secho ko rero abaje nawe ari kudoya. Nagatanga ijoro watashye. Ngo yabonye semu harahakatiye aravuga ngo reka mukurikire ngo amwibarishwe dukara. Umugore wa Setako ngo yarahukanye. Setako se? Umugore ntiyahise amutakayisangira sehene. Nayiza ngo nuko. Yego ko. Yaragiye. Ahubwo sekwene niwe twahuye. Ako ngo umukobwa yarutse kubyara impanga. Wande? Wasekwene. Sintamenyaga amakuru mazima. Ansangagaho. Wabyaye ni umukobwa wa Seru. Atu, nari nabitiranije. Nari nabi. Ngaho itereke. Mwiriwe marina mu bijiyo bija. Bravo. Mwiriwe muzenzi. Mwiriwe. Mumbwire neza. Ngaho se. Nubuhoro ko mumwikoreye n'ingata zidafite ikintu se. Nubuhoro ariko komera nyagacuruzi. Nyagacuruzi. Babarira rwose nta bintu byinshi shaka mu mafaranga yanjye. Kubera iki? Twaguze Kagabo yakirinye. Navuga ubujya gurisha igitoki kitari iki mu ndese. Umugabo wawe. Baruje ndavuga se. Nta rutoki dufite. Uruhe se nimba murufite mwajye mugurisha ibyanyu mukareka kuza kugurisha iby'abandi. Kandi ndi no gukererwa abakiriya babuze. Si Kagabo kabagiza. Kagaburirwe nturo. Umva ikibazo turi kubaza hano. Igitoki wagurishije ni icawe. Igitoki wagurishije ni icawe. Wereka kumbaza ubusa. Nakugurishije si igitoki ni nawe twagurishije. Umutekano yamushubuza ndumusanze bari bicanye nijo bakijije. Ako suretse nibyo ko muzayamubona ko nyesi ngewe ari ngewe uzi gupfusha ubusa amafaranga. Nagwaye amafaranga yegerwa. Nose bigenze gute kutagiye kugitema. Nyine se simvuyeyo hanyuma uyu Kagabo tukamusanga agihagaze impande agahita avuga ngo Kagabo ni igisambo witonde ugashaka. Igisambo ca hehe ko dusanze mu wowe urabizi warwakubitwa n'umugabo utari uwawe. Ese avuze ngo iki? Agira ngo umugabo wawe yandenza maze rero na. Ngewe nyihera amafaranga nigendere. Kuko igitoki yamujije kugitema Kagabo. Ngo ni icye ngo niba yavuze ngo niba ari igisigisi ngo ni igisigara ngo ni mu ngarigari ya seda ngo hariya ngo harengere. None ikindi kintu cyo kukubwira. Abo bose bakuri uhagaze aho baravuze ngo uzi n'ikindi kugira ngo ibintu byorohe. Dore umuntu wahaye amafaranga nguyu njyewe ndagiye igitoki cyanjye nzaramuka nkibuze do ndagatora mama muzamu. None n'iki ko ari icyo ko utabivumbura wenda ni muze kiriya gitoki ni icyawe cyangwa ni icy'umugabo? Icyo wagurishije ubu kiriya gitoki wagurishije ni icyawe cyangwa ni icy'uriya mugabo? Ni icyanje ni mukwanje. Twagenda ukabisobanukanyere ku rubibi rwawe nawe urubibi rwawe sinarirantsina ni iyandi ninde wayiteye? Ninde wayiteye? Ariko uyu mugabo ra ubu umuntu ntabwo ikirakuri umupagasi ukamuterera isina zera ujye ahubwo se Kaga kabiri kangahe bujiyo bija atera insina mu kwa. Iby'urubibi birabyara. Ndakubaza nyine kimwe baba bakanyishyura nkigende. Genda. Mbese iby'urubibi niko Kagabo. Mbabarire, barashaka amafaranga ngiye nigende. Nshaka amafaranga. Bive mu mazina. Nukuri kw'Imana. Ngambwira wa mugabo. Ubwo ruribi urukuvuga n'uruzi. Nurwahe. Ahubwo werekana igitoki cyawe cyane cyo wagurishije waririye amafaranga. Werekana igitoki waririye amafaranga wagurishije. N'iki gitoki kiri mu kwawe gute? Mu ruhe ruha kubeka byaro. Ko ari ibintu byigaragaza. Sibyo? Ko ari ibintu byigaragaza. Reba urubibi rwa bizobe z'ahantu. Uru rubibi rurahuriye he n'iki gitoki? N'iki gutese? N'isi. Nyine nje kintu ndi gusobanuza. We, jafashe unsobanure. Iyi nsina niho wayiteye. Umuhati si nguyu urabyerekana. Ibyo by'umuhati rero, iby'umuhati ntacyo bivuze nje naritereye insina yanjye. Vuga uti wandi iyi nsina niho wayiteye. None ubu nirinde ucaga ibi Genda reba aho umuhati ikibazo cya mbere. Wemera yuko uyu muhati ari rwo rubiri. Wemera yuko uyu muhati ari rwo rubiri. Nawe nyiri ugutema igitoki ngwino birebe. That's aka kazi kanyu ubundi aka ni akazi naje mu cyami impamba. Uretse urimo guterekera cyane. Wowe iki? Urongera kunzungurukira mu isambu ndaguhanye. Ariko isambu yawe iri he? Urongera kunzungurukira mu isambu. Utankanga. Nanjye utankanga. Ubwiza ukuri. Izina ry'Imana reka mubwire. Reka nkwereke. Ntabwo wandenza amaguru. Ntabwo wandenza amaguru. Mwese muyobozi. Nje nambwira ati iyi nsina niwe wayiteye. Ibyo ngibyo nje ndabyumva pe. Kandi n'ibitoki byose byeyagahanga. Uzabaze na data ntuzase macibiri. Nuko ubu nyakwigendera. Ukankwereka. Yakubaza nyakwigendera Seruhungu. Mubaze uti mujye kumubaza uretse. Bijobije ntankubaza ikibazo. Uteye hano ibijumba. Yewe Kagabo ndabona bikomeye. Ubwo iby'abashitsi bawe rero nusanga ahubwo genda ubambwire ko ndaje. Genda ubambwire ko ndaje. Ikibazo nandi kukubaza. Uteye hano ibijumba. Ikijumba kwa kundi kigenda umugozi wacu cyangwa uruyuzi rukagenda ukagera mukundi wagenda uja kurusarura ngo n'urwawe ngo kubera ko waruteye. Ariko kubera ko waruteye mu kwawe rukagenda rukagira mukundi. Ese wakurikira ibyo bihaza ukajuja kubisarura ahantu hatarahawe ngo nuko ngo uruzi ngo rwavuye iwawe. Kurabona iyi nsina ukuntu byagenze. Njyewe nabyitegereje nkuriye. Aha ni mu kwa Bijobije biragaragara. N'iyi nsina uko bigaragara niyo nyina wiyi. Ariko kwa kundi insina zigenda zibyara zikagenda zigera mu kw'abandi. Wagurisha igitoki kitari icawe. Oya. Nongere ngo zirimbura zivemo. Utonde uzirimbura se ni mu kwawe. Nongere ngo ikindi kibazo. Arimo kubyitiranya na kwa kundi voka ibite mu gipangu cy'umuntu. None voka igishami rimwe rikaza mu kindi gipangu. Ibyo bintu wenda birumvikana ko izo voka ziri ku giti kimwe. Ariko wambwira ngo ntabwo byumvikana. Ubwo njyewe reka mbyumve. Mumbwirire mumbarire. Ndaviramo aho ku mafaranga yanjye namuhaye kandi mwamuzi ko oya ifaranga zabarazigusubiza. Naba amafaranga yanjye araguhasa yamaze kuyashingamo umuheha. Aragwa amafaranga none se ubwo murumva njyewe nahombi amafaranga angana icyo kibazo kumenya nyiraco. N'uyu nguyu nushaka kongera kukigura urongera ukigura. Nawe ifaranga zifate uzisubize nyirazo. Ubwo nuko bigenze mumvire mu murima murimo no kuwumva. Tutanga amahoro mu murima w'abana. Mumvire mu murima murimo kuwumva. Mugende mukuri n'umuyobozi w'ubuyobozi. Mujye muntuzaho. Ndeka nikomereze imirimo yanjye. Tuve mu kw'abandi tugende. Simba shaka amahoro. Ariko Kaga ugize umwaku. Ntasitaraho gato. Nukugenda uhetse amaboko. Naretse muyobozi. Ubwo utangiye kunkanga. Muyobo. Umva nyokuru wawe. Ngambwiye. Ibyamubayeho ndabizi. Naretse ubwo. Ibyamubayeho ndabizi ntunkange ntabwo tukibatinya. Ndagenda mpetse amaboko. Nawe uko abagura inose ariko gererwa ubu wowe uzamera ute uzajya ubaho ucyo muri ubu buzima koko. Uzajya uhora wifuza kurya ibitari ibyawe. Njya amafaranga yanjye nyabone. Nyabone rwose unzane amafaranga. Kuranyumva ifaranga urazimusubiza natwe reka dutange umwanya akomeza nikorera akazi kanjye. Basi kwanza ndimo guhera aha. Yewe ndashaka amafaranga yanjye. Uvuge gakeya si mwana iki kigore mbone kigiye. Reba kunaga mwereye. Ndimo gukora ibyaha. We urukunda hishi ngende mwera mu kazi kanyu. Wamvire mu uri mwana genda wa mututu rw'abandi yagiye. Asa birarangirira aho ngaho. Basi none mwana. Ngayo reka inyamunyu tuzayigabana. Nigabana nawe kandi dupfana iki? Ngare aho nyine insina tuyirimbure tumenye ngo ivuye mitazahorera duteranye. Urukumba nata muyobo njinzina nayitereye. Cukoze ndukuba insobanuriye. Kuba insina zageze byara mukundi bo birumvikana. Aho ngaho wenda na nisuko ko kubwa natsinzwe. Nkusi udatsindwa kandi byigaragaza nawe ubireba. Mbase icyaba cyiza rero ariko ntabwo byashoboka hano twaburana itaka rikaka uraburana itaka ryaka hano urubibi rubigaragaza. Umva rero mwaretse nkakomeza nkarerura ntabwo hano byaharangiriye. Nyandikira urupapuro nzamuke muri pariki. Ibyo ndabikora ngo utanga umwanya akomeza akora ibyo akora. Ibyo ndabikora nanjye nzaruburana we ngo nanjye nzaruburana none nasize ni nyinshi. Wanshakira umwavoka ndagushaka umwavoka urubanza rutaratangira. Shakira abavoka bata. Genda umuyobozi ikintu ngiye gukorera ngiye gutanga raporo ntabwo ikirego cawe wowe aho uzagera uzishakira umuyobozi. Wowe nyandikiranje nigiye kureka mu rukiko. Ibyo ndabikora kandi ndaje mu rukuru rw'igihugu. Twagiye tunyure hano tuve mu rutoki rw'abana. Umuntu abaga yaritereye iki insina wa mugabo yagoreye insina iki watuzamuga kuva na kera aba bantu je ntabwo duhuza ni impamo y'Imana. Kuva na kera sebukwe nuza rwacendera no twahoze urugeretse tutumvikana kavuga inyama twari twadikanyije ahijya muri Nyakigezi dufite urubi n'ubundi rwavoka voka none azagwa mukwe akavuga ngo kiriya kigore mukibwire ko nagiye mukibwire ko ntari wagumya. Oya reka nigendere komeza mu rutoki rwawe. Ubwo ikibazo ntagikomeza nzaza nzabivuga. Oya nta kibazo nizere ko mwabikemuye. Nigiye mu ntesheje nacu uzacyandika. Nta kibazo. Wahora n'iki cyane? Narigarutse rero burya. Ndajya mbitekereza ndakuza gusanga burya bituruka n'adukorera. Nabonye ngo isanusa baje abayobozi bavuye hano. Dore bijobije ari yangurishije igitoki wa mugabo. Yari yakigurishije na ntuza na wa mugore ucuruza abateka. Kuko bose mbabonye bashoreranye. Bari bashoreranye. Umve ngo yaraje arabigurisha akigurisha ntabizi. 4000 byose. Burya niyo ugitema bari gusanga bagufashe nk'umuntu. Kwa rubanza narwo ahubwo. Kwa rubanza. Ariko urubanza umuyobozi araje areba umuhati ashyira mu gaciro asanga ko n'ubundi cyane. Kurundi ariko birigaragaza. Uretse amatiku y'abantu birigaragaza. Hanyuma rero ikiraka wagihombye kuko namaze kugitanga. Bahahingiye 2000 kandi wowe wacaga 3000. Kandi batarahinga. Ntago barahahinga arahazindukiye. None urajya mu rugendo. Namaze no kumwishyura. Nanjye kuyagahanya. Oya namaze no kumwishyura. Byarangiye rero iyo wiranga yo buryo iyo bitinze birapfa. Uziko nari maze gufata ikigabe cyo hirya kuri wa mukecuru umwe wepfo nzibona uratumeza kavanse bice mwishyiraho. Tugende dupatane hariya mu muza ko gukora umunsi wo kuruhuka. Hariya yankuka. Ndayakorera. Nabonye ngo isanusa baje umuyobozi bavuye hano. Bavuye hano dore bijobije ari yangurishije igitoki wa mugabo. Yari yakigurishije na ntuza na wa mugore ucuruza abateka. Kuko bose mbabonye bashoreranye. Bari bashoreranye. Umve ngo yaraje arabigurisha akigurisha ntabizi. 4000 byose. Burya niyo ugitema bari gusanga bagufashe nk'umuntu. Kwa rubanza narwo ahubwo. Kwa rubanza. Ariko urubanza umuyobozi araje areba umuhati ashyira mu gaciro asanga ko n'ubundi cyane. Kurundi ariko birigaragaza. Uretse amatiku y'abantu birigaragaza. Hanyuma rero ikiraka wagihombye kuko namaze kugitanga. Bahahingiye 2000 kandi wowe wacaga 3000. Kandi batarahinga. Ntabwo barahahinga arahazindukiye. None urajya mu rugendo. Namaze no kumwishyura. Nanjye kuyagahanya. Oya namaze no kumwishyura. Byarangiye rero iyo wiranga yo buryo iyo bitinze birapfa. Ko nari maze gufata ikigabe cyo hirya kuri wa mukecuru umwe wepfo nzibona uratumeza kavanse bice mwishyiraho. Tugende dupatane hariya mu muza ko gukora umunsi wo kuruhuka. Hariya yankuka. Ndayaguha ugende. Tugende. Bebije byageze gute? Ukomeze still running. Still running. Action. Action. Tugende dufatane arakomeza kuri voka ubundi tugende nkwishyure mazi. Hano mu nguka se? Haruguru yaho kunoza ahandi ruhande rwo kwa Nyeza. Hari ahantu ko hagoranyira. Hano singiye ugabanyirije icyatanu. Ntabwo mataganyura. Icyatanu. Nge mataganyura. Ariko uratya gande ko nakimura akabazo. Oya reka nkwereke. Bishop urabizi ntabwo tubanye nabi. Usanga undi cyaguye. Tubanye nkubwiye ntabwo tubanye nabi. Sibyo? Wowe tugende nkwereke ahantu ugira ahubwo tuvugane kuko ni naho hafite amafaranga menshi wakwishyiramo abantuza abahinzi ukipatanira. Kuko nje sinjya mpemukura bizi. Ndabizi nta kibazo nta kundi.